Bamisi nawe Fabio, ndashaka kubamenyesha ko iminsi yanyu yo kubaho iri kugererwa ku ntoki, kubera ko nimba ntabonye Anita njye ubwanjye ngo mujyane, ntabwo ibi bintu nakomeza kubibamo. Iyi mikino yanyu ndayihaze. Ale, n'ubundi warihanganye kandi be turanabigushimira, ariko njyewe ejo niwo munsi wa nyuma. Ihangane, ejo niwo munsi wa nyuma ngomba kuguha igisubizo, ni yego cyangwa oya, nta n'ibindi nzaza nkubwira. Hanyuma turebe ikindi kintu dushobora kuba twakora. Njyewe nicyo Igihe gisubizo. mwambwiye ngo ejo niwo munsi wa nyuma, ejo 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 bundi. Ariko rero nawe wenda hari ibyo wakwirengagiza. Ubu se uko turushye, uko ibibazo byose byatangiye, ubu se twe turishimye? Ari hano ngo nibura umuntu avuga ati: "Dore ngaho genda," cyangwa bigende gutya. Ntabwo ubona ko twe duhangayitse? Ese noneho ntabwo ureba yuko yagiye mu bitaro, uko byagenze urabizi? Habuze gatoya uriya mwana yari apfuye nawe. Ubu se noneho yaza gupfa, wari kumbwira ngo umwana ngo uko apfuye kandi ari nawe wamwishe? Ihangane, uyu munsi niwe wa nyuma, nta kintu nzongera kukubwira. Ejo nzakubwira nti bimeze gutya, ni oya cyangwa yego, nta bindi. Nanjye rwose iri joro. Ariko njyewe nari nungutse agatekerezo. Yego, Fabien. Nyine urabona ibintu byinshi tumaze kujya tugenda tunyuramo, ukuntu ibintu bimeze n'amagambo Anita yakunze gukoresha. Nari ntekereje nyine, buriya nta kuntu wakirengagiza Anita nyine ukamwikuramo, nibura ngewe ukampitamo nkakubera umugore. Ngo? Nyine ukampitamo nanjye, rega naba umugore mwiza nyine, akaba ari njye ujyana, sibyo muvandi? Buriya nta kuntu yamfata. Noneho nibyo muri kumpangira? Oya. Fabi, uri gutekereza neza cyangwa? Yewe, ni mu buryo bwo kugira ngo nyine tuzibe icyuho. Anita yakubwiye ko atagukunda, ariko twarwishakamo nyine ukankunda nanjye nkagukunda. Fabio, ndagira ngo nkubwize ukuri ko umuntu muvugishije uvuga ibyo ngibyo ntabwo ucamo. None se nyine. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ndabashuje aho murereye hose. Mubashije ko nakanga ubita Fabiola akoze ikintu, ndetse Fabiola avuze amagambo ahangaha arabika muterumuje, ndetse arabika murakaza cyane, dore ko benshi mushimishijwe n'uburyo Fabiola abivuzemo. Ese noneho bigiye kuba byagira gute kanga ibintu bigiye kuba byajya ko mugiye kubona kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane? Ndabizi ko nawe ufite amatsiko, ndetse nawe usigaye uri kubazwa ibintu bigiye kuba byagenda, gusa ngiye kuba nakumva amatsiko kandi ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiraho byose. Wowe wasigaye ubazwa ibintu bigiye kuba byagenda, nta kindi kintu usabwa usibye gutera agatebe, ubundi nimba wambaye ikoti ukazishyira mu matwi neza, kugira ngo ubundi nanjye nkubwire ibigiye kuba byakurikiraho byose, dore ko navuga ko ibintu bigiye kuba byahindura isura, ndetse mugiye kubona kanga umwana wa Iribagiza agiye kuba yajya mu byago bikomeye cyane, dore ko navuga ko Fabiola nawe agiye kuba yakora agake, ndetse Fabiola agiye kuba yakora ishyano, ndetse benshi mugiye kuba mwatungurwa cyane n'ibintu Fabiola agiye kuba yakora. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ko ari benshi muri kwibaza ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda, ndetse benshi muri kwibaza muvuga ati agace kagiye kuza karaza kameze gute? Gusa ngiye kuba nakubwira ukuntu agace kagiye kuza kameze. Nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, ndetse dukomeze kugenda tuganira turebera hamwe ukuntu ibintu byose bigiye kuba byagenda. Njye mugiye kubana nyita Tik Blaze, ni ryajwe abanini kaka. Mbere yuko dukomeza, nagira ngo ujye muri comment, ubundi ugire ijambo rimwe ubwira Silva, ko mwamaje komeje kubona kanga Silva adashaka kuba yajyana umwana ngo ajye kumwerekana kuri polisi, avuga yuko bamutera guhenda abashe kuba banamurangisha, abashe kuba bamenya nyina. Ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Silva. Ese Silva, muri kubona ibintu ari gukora ari byo? Muri kubona kwiye kuba yagumana uno mwana, cyangwa muri kubona kwiye kuba yamujyana kuri polisi, ubundi bagatangira kumushakira umuntu wamutaye, cyangwa nimba yaranibwe bikamenyekana? Ese noneho biraza kuba byagenda gute kanga mwamaje no kubona ko Cyusa nawe akomeje kugenda akora amabara, ndetse Cyusa akomeje kugenda batera agahinda, ndetse benshi mukomeje kugenda mugira umujinya murakarira Cyusa cyane, dore ko benshi mwakundaga Cyusa mutangiye kugenda mumwanga cyane, ndetse benshi mwakomeje kugenda mumwereka yuko musigaye mumwanga kubera ibikorwa bye ndetse n'amagambo ye. Mwabonye amagambo yagendaga abwira Iribagiza, amagambo mabi cyane, amagambo atashimisha buri umwe wese ukunda Iribagiza. Ngira mwagiye mwumva amagambo yagendaga abwira aha ngo bita Iribagiza. Gusa mwamaje no kubona kanga wita Cyusa ari nk'inyamaswa mbi cyane. Ngira ngo mwumvishe ko yagendaga abwira uno mwana wa Sylvie yuko ari icyana kibi, ndetse wumviraga amagambo ari kugenda amubwira ko ari amagambo atari meza, ndetse Sylvie ngira ngo yahise ubona ko yahise anahamagara mama we. we, akamubwira ibintu kizaye kugenda amubwira. Gusa yahise ubona ko mama Sylvie nawe yahise abwira Sylvie ati: "Ibintu wakoze ntabwo ari byo, gusa ugomba kuba wagira ukagira icyo ukora, ukajyana uwo mwana kuri polisi." Ese noneho bigiye kuba byagenda gutanga bita Cyusa naramuka amenye yuko uno mwana ari kwanga gutya, naramuka amenye yuko uno mwana ashaka kuba yakwica, ari umwana, naramuka amenye yuko ari umwana wa Isimbi, kandi mubizi neza ko uyu mwana yaba ari uwa Cyusa? Ese noneho biraza kuba byagenda gute, ko ari benshi muri bwaze kuba mwatungwa cyane n'ibinanga bigiye kuba byaba, ko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse ibyo benshi mwifuzaga muri benshi ko mugiye kuba mwatangira kubona biraza kuba byagenda gute, kanga mugiye kubona ko umurugiye kwa ko mugiye kubona ko aho bita Cyusa nawe agiye kuba yakora agashya, ndetse na Fabiola nawe agiye kuba yatungurana cyane cyane ko ibintu Fabiola agiye kuba yakora, benshi muri bwaze kuba mwatungwa cyane, ndetse benshi muri bwaze kuba mwabona ko aho bita Fabiola ari inyamaswa mbi cyane kubera ibintu agiye kuba yakorera umwana wa Iribagiza cyane, ko mwabashije kubona ko aho bita Fabiola yabwiye mama Iribagiza ati: "Nubwo wishimye ko Iribagiza yabyaye, gusa ngo uhaye iminsi mike cyangwa uhaye agahe gatoya cyane." Yose wahise ubona ko aho bita Fabiola atangiye kugenda amera nk'aho ari gutega iminsi umwana wa Iribagiza, gusa mugiye kubona yuko aha ngaha ibintu bigiye kuba byahindura isura. Rero basenga musenge, musengere umwana wa Iribagiza, kuko umwana wa Iribagiza ashobora kuba ari mu byago bikomeye cyane. Fabiola ashobora kuba ashaka kuba yamwivugana cyane, ko muzi yuko aha ngaha Fisa ari maneko ya Fabiola, ku buryo ashobora no kuba yabwira Fisa ati: "Genda wicure mwana wa Fabiola," ugahita ubona ko aha ngaha Fisto nawe yahita abikora. Ngira murabizi ko aha ngaha Fisto bigeze kumutuma kwica Iribagiza, gusa Fisto yageze ahagira ubwoba, gusa mwabonye ko n'ubundi yari agiye kuba yabikora cyane, yuko aha ngaha navuga ko Fisto bamushukisha amafaranga, bakamubwira ko bari bwaze kumuha amafaranga menshi, mukabona yuko akora ibintu bidasanzwe, ndetse benshi mugenda mugira agahinda bitewe n'ibikorwa bya Fabiola ndetse na Fisto, bitewe n'ibintu bagenda bakorera aha ngaha kwa Cyusa. Ngira ngo ko aha ngaha Fisto yigeze no gukora amabara agaha uburozi rurangirwa. Mwese murabizi yuko aha ngaha bita Fisto nawe ari inyamaswa, dore ko mwamaje no kubona ko Fisto nawe akomeje kugenda asaba, avuga ati: "Ndashaka kuba najya kureba Iribagiza, kuko Iribagiza ndamukumbuye, nshaka kuba namureba." Aha murabizi mwese yuko aha ngaha bita Fisto iyo ashaka kujya kureba Iribagiza, murabizi ko aba afite ikintu yatumwe. Murabizi yuko Fabiola aba afite ukuntu yamutumye, amubwira ati: "Genda ugire icyo ukora." Ese noneho bigiye kugenda gute, ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ko ari benshi muri kubaza ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda? Gusa mugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byahindura isura cyane, ko mwakomeje kubona kangaha kwa Rugemwe intambara ikomeje kuba intambara, ndetse umuriro ukomeje kugenda waka. Yagira ngo ubonye ko ahangaha Rugemwe yaroze mama Iribagiza, ku buryo mama Iribagiza asigaye amukunda. Ngira ngo ubishe kanga uwo bita Rugemwe ari kuvugira kuri telefone avuga ati: "Ubu ngubu umuti wampaye, ubu ngubu wamajije kuba wakora, ubu ngubu nsigaye mbona amahane yaragabanyutse, kandi nsigaye mbona yuko asigaye ankunda. Ubu ngubu ibintu byose yibwiraga yarabyibagiwe, ubu ngubu asigaye ankunda, ntabwo akigira amahane nk'aya mbere." Ese noneho bigiye kugenda gute, ko mwamaze kubona ko na nyina ntambara nayo yatangiye kubwira Rugemwe ati: "Ibyo uri kwikora byose mfite kuba navuga ijambo rimwe, ubundi ibyo byose uri kwikora bigahita birangira." Ese noneho biraza kuba byagenda gute, ko mwamaze kubona ko nyina ntambara ndetse na Rugemwe batari kumvikana habe na gato? Ngira ngo ubonye kango bita nyina ntambara ari kugenda abwira Rugemwe ati: "Ubu ngubu ibyo uri kwikora byose ngiye kuba nashyira ibyawe byose hanze," cyane yuko ahangaha nyina ntambara yafashe Rugemwa ndetse na mama Iribagiza, ari kugenda babwirana amagambo y'urukundo, ubona yuko Rugemwa ndetse na mama Iribagiza bagikurana cyane. Ngira ngo ubona ko ahangaha nyina ntambara byamuteye ubwoba, ku buryo yahise agira n'umujinya udasanzwe, ku buryo yahise atangira kuza gutukana, akabwira mama Iribagiza amagambo mabi, ndetse mama Iribagiza nawe mwatangiye kubona yuko nawe yahindutse cyane. Ndetse mama Iribagiza ikintu cyamuzanye ahangaha kwa Rugemwa cyo kugira ngo ashyire Rugemwa hasi atari gukora, ku buryo asigaye akunda Rugemwa cyane. Ese biraza kuba byagenda gute, Kamarade ndetse Kamarade na Emile nibaramuka bamenye yuko umugore bafashije, mama Iribagiza bafashije bakamuvura akibuka buri kimwe cyose kugira ngo aze kubafasha gushyira Rugemwa hasi, bakamenya yuko ubwo nawe asigaye ari umwanzi we, nawe asigaye akunda Rugemwa, ku buryo uburyo umuntu wese wagerageza kugira Rugemwa nabi na mama Iribagiza ashobora kuba yahita amugirira nabi? Ese biraza kuba byagenda gute, amatsiko ari menshi, ndetse ko ari benshi mwakomeje kugenda mutegwa agahinda n'ibintu Rugemwa ari gukora, ndetse mwakomeje kugenda mutegwa agahinda, ndetse benshi mwakomeje kugenda bavuga ati: "Ese mama Iribagiza none ufashwe n'ibiki? Ese ko usigaye ukunda Rugemwa, none ibiki byagufashe?" Ndagira ngo nawe ujye muri comment ubundi tubwire uko byumva, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, ndetse dukomeze kugenda tuganira, ndetse dukomeze kugenda tureba hamwe ibigiye kuba byakurikiraho byose. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo mbanze mwereka agafilime keza cyane, agafilime kari gucibwa, agafilime kagiye gakundwa na benshi. One Official ni banger after banger. Twabazaniye filimi y'akataraboneka mu Rwanda, Iyo Mbimenya series. Wani ni umukobwa mukuru w'umuryango ariko ukennye, abayeho na mama we na murumuna we gusa. Ubuzima ni indorerwamo. Ariko Sheila. Ubuzima buragoye, amashuri ni nk'inzozi kubera ubushobozi. Ese navukiye? Wani yafashe icyemezo cyo gushaka akazi mu mujyi kugira ngo murumuna we yige, gusa icyo atamenye nibwo urugamba rutangiye, ko ageze mu rugo rushya agahura na Moni, umukobwa w'imyitwarire mibi, gusa nta kindi amukorera usibye kumutoteza. TikTok imaze gutwara abantu uruhande. Isoni. Mama, bintu wagiye ihangane, byige uyu munsi nyine. Nawe Igisubizo. Mpa amahoro. Nkore. Umva, toka. Hashize igihe wanahuye n'umukunzi we wa kera, ariko Moni nawe aramukunda. Ubu ni haba hagiye Fata gushya. n'ibintu byawe. Nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe undatira. Nzumva n'akadomo kamwe hari uwo wabibwiye muri uru rugo. Nubwo yaza nakubwire, nubwo yaza akitwara gute, ibyo yakora byose. Buriya hari impamvu. Wani ubu ahanganye n'ibigeragezo byose: urukundo, ubukene ndetse n'ubuzima. Ibintu uko bikomeje kuba danger, Wani azatsinda ibigeragezo byose, urukundo rwa kera ruzagaruka, Moni azatsinda, Wani aragenda. Ariko se bizarangira gute? N'undi wahaye. Kurikirana filimi Iyo Mbimenya kuri Wani Official. Kuri subscribe itazagucika, cyangwa uri muri comment ya mbere twayipininze. Yes, ngaho nguko rero ni agafilime keza cyane, agafilime kagiye gakundwa na benshi, agafilime kagiye gatangaza benshi, dore ko ari filime nziza cyane nk'uko ubibonye. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute muri ino filime Inzira y'Umusaraba? Dore ko rero turi kuganira no ariko turi kureba hamwe ukuntu ibintu byose bigiye kuba byagenda. Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda gute? Kanga ibintu bigiye kuba byaba ari agakomamunwa ndetse umuriro ugiye kuwaka, dore ko mumajije ko nakango bita Fabiola no kugenda abwira arati: "Ese ko nanjye ndi umugore mwiza kandi nkaba navamo umugore mwiza, nta kuntu Anita wamwibagirwa akaba ari njyewe wishakira?" Ese noneho bigiye kugenda gute, ko ari benshi mwahise museka, ko ari benshi mwahise muvuga ati noneho ararica umuntu? Dore ko ari nawe yahise arakara, agatangira gutekereza ati: "Kino gicecuru kweri." Ese bigiye kuba byagenda gute? Nawe kamatsiko ari menshi, ndetse nawe ukaba uri kubaza ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda. Gusa episode igiye kuzayo ni umuriro, episode igiye kuza ni uburyohe gusa cyane cyane, ko nababwiye ko season 5 yo ari uburyohe. Season 5 benshi muzayikunda, ndetse season 5 ije ari uburyohe, ndetse ije ari igisubizo kuri benshi muhora mwibaza muvuga ati: "Ese season 5 bizagenda gute? Ese finale tuzayibona gute?" Gusa mugiye kubona ko season 5 igiye kuza ari uburyohe gusa, ndetse mugiye gutungurwa cyane n'ibintu bigiye gutangira kugaragaramo, dore ko nabwo ko na Rugengo nawe ibyo bigiye kuba byagenda, ndetse Rugengo nawe agiye kuba byajyanwa kuri polisi, ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze. Ngo amashuri ko nakangu bita Isimbi nawe yihebye, Isimbi byamucanze. Isimbi yavuze ati: "Sinzongera koga, sinzongera kurya, sinzongera kugira icyo nkora na kimwe kinyerekeyeho cyerekeranye no kwikunda ndetse no kwiyitaho ntari nabona umwana wanjye. Ubwo nimbura umwana wanjye, nanjye ngomba kuba napfa." Cyane yuko ibi bintu kuba Isimbi byaramaye, kuba Isimbi yaragize gutya akabura umwana we, cyane yuko Isimbi byose avuga ati ninjye yabiteye, yishinja icyaha avuga ati: "Byose ninjye yabikoze, iyo nemera nkatanga umwana nkamuha Cyusa, ntabwo ibi byose biba byarabayeho." Se noneho Isimbi azamenya yuko umwana we ari kwa Siliva, azamenya yuko umwana we ari Siliva umufite, azamenya yuko umwana we ari kwa Cyusa, ndetse Cyusa ashaka kuba yamugira nabi? Se noneho Cyusa namuka amenye yuko uyu mwana ari uwe, bizagenda gute? Ko Cyusa ashaka gukora ibara, ko Cyusa ashaka kuba yakwicira umwana, bizagenda gute? Ese ko Cyusa akomeje kwerekana yuko adakunda uno mwana, mubona azabasha gukunda umwana we? Azabasha gukunda umwana yabyaranye na Iribagiza? Azabasha kuba yamukunda? Nawe amatsiko ni menshi, ndetse nawe uri kwibaza ukuntu ibintu bizagenda. Gusa ugiye kubona kangaha Cyusa nawe agiye kuba yamenya ukuri, ndetse Cyusa nawe agiye kuba yahinduka. Mugiye kubona ibintu Cyusa bigiye kuba byamo, ko Cyusa bigiye kuba byamuhindura, cyane ko mumaze kubona ko yanshoye cya Cyusa yamuhamagaye akamubwira yuko idashaka ko yuko bakomezanya umubano, ndetse ishaka yuko akomeza gukunda umugore, adashaka yuko akomeza kuba inshoreke. Ngira ngo ubonye ko ahangaha Cyusa byamubabaje. Abenshi mwese muvuga ati: "Cyusa nubwo uri gusaba imbabazi Iribagiza, ntabwo wigeze uhinduka, Cyusa uracyari wa wundi." Akeneye ko ubwo Cyusa yasabaga imbabazi Iribagiza, yagendaga amubwira yuko yahindutse, yagendaga amubwira yuko atazongera gukora ibyo yakoraga. Ubu ngubu yamajije kubona ko yahemutse cyane. Gusa mwabonye ko Cyusa nubwo yasabye imbabazi Iribagiza, n'ubundi akiri kwa kundi. Dore ko benshi mwagiye mwandika muvuga ati: "Cyusa umeze nka Rugemwa, Cyusa imico ye ni nk'iya Rugemwa, ukunda abagore nka Rugemwa, Cyusa nta keza kawe, wateye inda Isimbi, uteye inda Iribagiza, none ushaka no kubagira indi nshoreke, ushaka kuba watira Iribagiza." Gusa muri kubona ko Cyusa nawe nta keza ke, ndetse muri kubona ko Cyusa adakwiye kuba yabana na Iribagiza, kuko Cyusa yazababaza Iribagiza. Ndagira ngo nawe ujye muri comment, niba koko ukunda Iribagiza, ugire inama ugira Iribagiza. Ese muri kumva Iribagiza akwiye kuzababara Cyusa, akamuha imbabazi, akamubwira ko amubare, ndetse bagomba kuba babana nk'uko mbere byari bimeze? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubyumva. Umwanya ni uwawe kugira ngo nanjye nkomeze kugenda nkugezaho ukuntu ibintu byose bigiye kuba byagenda gatanu kuri gatanu. Ndetse niba koko ukomeje kunkurikirana kandi ufite amatsiko, ndagira ubwike amatsiko yawe ngiye kuba nayamara, ndetse ugiye kuba wabona ko ibintu bigiye kuba byaryoha, dore ko Rurangirwa nawe agiye kuza nta mikino. Rurangirwa agiye kuza yarakaye, Rurangirwa agiye kuza afite umujinya udasanzwe. Ibintu mugiye kubona Rurangirwa agiye kuba yakorera ngaha kwa Rugemwa, benshi muri bwaze kuba mwakwishima, ndetse benshi. benshi muri bwaze kuba mwatungwa cyane, kubera ko ibintu Rurangirwa agiye kuba yakora bigiye gutuma abo mwanzi na mama, cyane ko mama Iribagiza cyangwa mama wa Rurangirwa ariwe mama Iribagiza, mwamajije kubona ko asigaye akunda Rugemwa bidasanzwe, ku buryo yatangiye kubwira Rugemwa ati ndagukunda, uzareke tujye kwibanira aha ngaha tuhave, kuko iyi mitungo yose ni iyanjye. Wese ubona ko aha mama Iribagiza kuko ashobora kuba yaratwaye, ashobora kuba kuko Rugemwa yamurose bigakunda, cyangwa mama Iribagiza yaba ari imitwe yo kugira ngo abashe kuba yashyira Rugemwa hasi, wenda atakimukunda nawe. Amatsiko ni menshi, gusa ugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byajya. Mwamajije no kubona ko bita Fabiola nawe akomeje kugenda agira amakenga, ndetse Fabiola akomeje kugenda avuga ati ese uriya mugore koko yaba ari umugore wa Rugemwa? Ngira ngo umenye ko uno mugore waje aha ngaha kwa Rugemwa, uvukana na Nyirantambara kuri mama gusa. Ngira ngo wabonye ko aha ngaha Fabiola yakomeje kugenda amwibazaho cyane. Fabiola akagenda avuga ati ese uyu mugore ko mukeka ko we na Rugemwa mbona bafitanye amabanga ntazi, kandi uzi neza ko ibintu byose nketse koko biba bifite ishingiro, ese noneho bizagenda gute uno mugore abaye ari uwa Rugemwa? Noneho byagenda gute ko intambara yabivuze? Noneho kanga Nyirantambara nawe yahita atangira kuba umwanzi wa Rugemwa, ko Nyirantambara n'ubundi yahita atangira kurwanya na Rugemwa. Ese mubona iyi filime amaherezo rero bitazajya n'ubundi aha ngaha Nyirantambara ndetse na Rugemwa babaye abanzi bakomeye cyane, ku buryo aho umwe azajya aca undi azajya ahacisha umuriro, kuko mwabonye ko aha ngaha Nyirantambara nawe ari isasu ribi cyane, ndetse Nyirantambara ari bombe atomique, mwarabibonye mwese. Ndetse abenshi mwakomeje kugenda muvuga ati murakwiranye koko, mwese muri amasasu, mukwiye kuba mwabana, kuko mwese mushoboye kuba mwahangana, mwese muri intare, ni intare ebyiri zabanye. Aha dore ko navuga ko umwe ari intare y'ingore, undi akaba intare y'ingabo, niko twakwita Rugemwa. Ubundi Nyirantambara tujye tumwita intare y'ingore, Rugemwa tumwita intare y'ingabo, kuko mubona yuko bose ari intare, ndetse bose bahuje ubugome, ndetse bose bahuje urwango rukomeye cyane bangana. Ngira mwarabibonye ko ahangaha Nyirantambara nta mikino, Nyirantambara yahambiriye Rugemwa. Ngira ngo benshi mwese mumenye impamvu koko mwabise mumenye impamvu koko Rugemwa atinya Nyirantambara, kuko murabizi ko Nyirantambara yavuze Rugemwa ahita atuza, Rugemwa ahita ashisha make agapowisha, kuko arabizi yuko Nyirantambara nta mikino, ndetse arabizi yuko Nyirantambara nta bintu by'imiyaga ajya agira. Ngira ngo benshi mwatangiye no kugenda mubibona, ndetse benshi mwatangiye kugenda muvuga ati kweri Nyirantambara turagutinye. Ese noneho bigiye kugenda gute? Kari benshi mufite amatsiko. Gusa nagira mbabwire ko ngiye kuba nasoreza aha ngaha, mbabwira ko mbakunda cyane, kubera ko mbahoza ku mutima. Impamvu mba naje aha ngaha no kubera mwebwe, mudahari nanjye sinaza. Rero niyo mpamvu nanjye navuze ati ndabakunda cyane kandi bakunda bimwe by'indani. Rero niba koko unkunda ukaba turakana subscribe, umenye yuko urwo rukundo rwawe ari urw'uburyarya, uri kumbeshya, uri kundyarya. Nawe nimba nkubwira ibi byose by'ukuri ukaba wibaza uvuga ati ese ubimenya gute, ndagira ngo nkubwire ko ku munsi w'ejo nzaza mbaha ukuri kose, mbereka ukuntu ibintu byose biba bimeze, mbereka ukuntu kuri tele biba byifashe, mbereka uburyo ino filime ikinwamo, byinshi cyane wibaza cyane kuri ino filime aho ikinigwa. Hari abantu baba mushaka gusura ahantu ino filime ikinigwa, wenda mukaba mwanadusura, nk'abantu mudufana b'abakunzi bacu, tukaba mwadusura aho dukorera. Ndagira mbabwire ko ku munsi w'ejo iyo video ndayifite imeze neza cyane. Kana subscribe, ufungure inzogera kugira ngo umunsi nayibahaye uzabashe kuba wamenya byinshi, ndetse uzabashe kuba wasobanukirwa byinshi ku bamwe mu bakinnyi bakina ino filime Inzira y'Umusaraba, kuri benshi mukunda cyane, yaba Rugemwe cyangwa Fabiola cyangwa Anita cyangwa Emile cyangwa Kamarade. Byinshi mwibazaho, mwibaza kuri Kamarade, muvuga ati ese Kamarade na Emile yaba koko akundana na Anita koko by'ukuri mu buzima busanzwe nyine bakundana nk'uko bagenda babitwereka mu maprank bagiye bakora? Ndagira ngo nkubwire ko iyo video ndayifite, nabakoresheje interview, ikiganiro kimeze neza cyane. Tubabaza byinshi ku mabanga yabo, tubabaza koko nimba babona koko by'ukuri, nimba bakundana koko by'ukuri, byinshi nagiye mbabaza. Rero ndagira ngo nkubwire ko ku munsi w'ejo uzabasha kuba wabona iyo video izaba imeze neza cyane. Kandi subscribe kugira ngo nawe itazagucika, ndetse uzabashe kuba wayibona mu mbere. Nkubwira ko ngukunda cyane kandi ngoza ku mutima. Ciao ciao.